ibintu bigenda byagiye ubiguru intege nta uko bari twari twibiteguye nuko bakira intwaro hasi ntabwo ariko bazishyize hasi ariko ni umukino umenyerewe ibyo si ubwa mbere babikoze n'ubungubu ibyo bakoze ejo bundi n'ikinamico gutangira intwaro zishaje bahoze bavuga ngira ngo zigeze ku ijana cyangwa 200 ariko zishaje hanyuma bakavuga ko n'abazaza umubare bavuga bo abantu bazaza twe dufite amakuru ko hari hazazamo abantu bafite ubumuga bamugaye abantu bashaje noneho ngira n'amahirwe ko nkorana na MONUSCO bya hafi amazina n'ibyiciro bagiye isangane ndabifite abenshi n'abana abakuru bahoze ari abasirikare n'abafite ubumuga ku buryo rero umwe wamaze kugera kumaze kurenga 800 ariko umwe ngo 800 ni n'abana ni nabo ngo bashaje ni n'abagore aho ngabo se basaba abasirikare rero kandi noneho icyatuyobeye ni uko mbere yo kugera isangane hari inkambi ebyiri imwe yari Walungu indi yari Kanyabayonga kuva Kanyabayonga uza mu Rwanda no kuva Kanyabayonga ugiye Kisangani kuri ni Kisangani kuva Walungu uza mu Rwanda no kuva Walungu ujya Kisangani Kisangani ho kure tukibaza igituma bagombye kuva ahangaha bakagenda bakajya Kisangani ahantu habi hashyushye kandi nabo barabizi bameze nk'abari mu buroko none muravuga ko basanga bakora umukino wo kwishyira intwaro hasi bakashyira izishaje mukurikije uko bashyira izo ntwaro hasi mukurikije n'abaza mu Rwanda mubona iki gikorwa cyo kutahuka mubona muravuga ko kigenda biguru intege ese murabona hari icyizere bitanga ko igihe kizagera bakaza ari benshi atari biguru intege nk'uko mubivuze birashoboka kuko ntuzi ya operation moja wetu nayo niko yigeze kuba ya 2009 nabwo ni nk'ibyo bari banze hanyuma leta y'u Rwanda iza kumvikana leta n'ubuyobozi bwa Congo babahatira gutacyo gihe batashye ari benshi n'ubu ngubu nabwo rero nabwo ngira ngo burya imbaraga ntibabigira kuko ejo numvaga amakuru narebaga amakuru yo muri ya Kinshasa itangazo rya leta yabo rya leta ya Kinshasa ivuga yuko ubu ngubu abantu bakize ku gikorwa barabategereje FDL imaze gukora 25% urumva ko bikiri bikeya ese baramutse baje uko bangana cyane ko nta n'uzu umubare wabo uko bangana nk'u Rwanda nka komisiyo ishinzwe gusezera no gusubiza mu buzima busanzwe bahoze ari abasirikare mwiteguye mute kugira ngo mube mwabakira twatanze icyizere hari imiryango myinshi mpuzamahanga yaje gusura aho tuvuga ko tuzabakirira mutobo dushaka kwakira abantu ageze ku 500 cyarimwe kandi batubwira ko abasirikare ba FDLR ngo bari hagati y'igihumbi na 500 n'ibihumbi 200 urumva ko niba dushobora kwakira 500 igihumbi na 500 n'ibihumbi 200 ntabwo twabura aho tubashyira icyo ni kimwe cya kabiri abanyarwanda dufite umuco wacu niyo tudafite hari umwanya muri mutobo tukaze tukabwira abaturage bahari ukavuga uti akira abantu abanyarwanda bene wanyu babiri batatu ubacumbikira iminsi ibiri itatu bafite aho bakomoka bafite iwabo akitanga mbaha amafaranga y'urugendo bagende bajye gusura imiryango yabo baza bagaruka n'ibyangombwa bihari byakorwa urumva ko nta mpungenge rwose dufite iyo nkubwira ko hari abaje gusura muri na MONUSCO ubwayo turakorana twagiye kubereka baragiye barahasura hari ambasade ya Suede yagiye kwasura abanyamerika bagiye kwasura bose bagiyeyo abahorandi bagiye kwasura abo ngabo niba nkubwiye ko hari abandi benshi hari n'abanterefone bati turashaka kujya kure mutebo kwameze ntabwo mugiye kwareba harafunguye si uburoko nta kintu kibuza abantu umuntu kwasura urumva ko twiteguye.